Banyarwanda banyarwanda kazi inshuti bakunzi uruga biza tubireba turabasuhuje turi kwa kane tariki 8 ukwezi kwa 8 umwaka 2019 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezweho nange Jeanne Pomisene mpora musanga inshuti muduteza matwi tubibutse ko ikiganiro biza tubireba tugaceceka cyashyiriweho kugira ngo abanyarwanda bamenyerezwe kandi batozwe umuco wo kwamagana ikibi aho cyabagituruka hose uwabagikora wese nuwaba agikorerwa uwari we wese tunabibutse kandi ko mu gihe mutabikoze mu byukuri ingaruka zabyo nizizajya zibageraho ubwo nabwo muzajye mwicecekera kuko biba bisa naho ari byo mwahisemo banyarwanda banyarwanda kazi bakunzi b'ikiganiro biza tubireba tugaceceka Kigando cyacu cy'uyu munsi rero twagihaye inyito ngufi ya igira iti abakekwaho gukoreshwa mu kuroga Dr. Sezibera bamenyekanye nshuti muduteza amatwi mbere yuko twinjira mu kiganiro nyamukuru reka tubanze turebe mbese Dr. Richard Sezibera ni muntu ki benshi nkuko mubizi Dr. Richard Sezibera numwe mu basore b'abanyarwanda baje batashye muri 90 baza mu mwambaro wa gisirikare baza bafite intwaro bateye igihugu bavuga ko baharanira uburenganzira bwabo nk'abene gihugu urwo rugamba rero rwatangiye muri 90 rurakomeza rukaba rwaraje gusozwa muri 94 hagataho muri iyo myaka yose y'urugamba Dr. Sezibera yari umwe mu baganga bashinzwe gukurikiranira hafi inkomere ndetse n'abarwayi n'abafite ubundi burwayi mu ngabo zikitwaga FPR cyangwa se Front Patriotique du Rwanda ubwo rero Dr. Sezibera nawe yarari muri abo basore nyine akora akazi ko kuvura abafite uburwayi n'abakomerekeye ku rugamba nyuma rero y'urugamba Dr. Sezibera kuva muri 94 yakoze mu nzego za leta zitandukanye tutarondora zose ariko izizwi cyane kuko ari bwo yatangiye kumenyekana cyane ni mu mwaka w'2011 aho Dr. Sezibera yajyanywe muri Minisiteri y'Ubuzima aho yakoranaga bya hafi na Dr. Binagwaho Agnes uyu rero Dr. Sezibera muri makeya akaba yaraje kuba ministre w'ububanyi n'amahanga mu ntangiriro z'umwaka w'2018 ubwo guverinema y'u Rwanda yatangaga Madame Louise Mushikiwabo wari ministre muri iyo ministeri kujya gukora mu muryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa nyuma rero Sezibera ageze
muri ministeri y'ububanyi n'amahanga bivugwa ko yasanze atarakazi koroshye, nyamara kandi Madame Louise Mushikiwabo yari yasize abimubwiye ubwo yamusezeragaho ubwo yakoraga ihererekanya bubasha. Yari yamubwiye ati nkwifurije akazi keza ariko katazakorohera kubera ko muri iyi ministeri harimo akajagari, harimo kutubahana kw'inzego. Ibi byose Louise yabivugiye mu muhango w'ihererekanya bubasha hagati ye na Dr. Richard Sezibera. Ibi ngibi icyari kibiteye Madame Louise Mushikiwabo kubivuga ni ukureba ukuntu wari umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri Olivier Nduhungirehe yavogeraga izindi nzego, ndetse harimo n'ikindi gice cy'igisirikare cy'ishami rishinzwe iperereza rya gisirikare gikorera muri iyo ministeri igice cya DMI. Ikindi twakwibutsa abanyarwanda mu by'ukuri nuko uyu Dr. Richard Sezibera nubwo yari umuganga mu gihe cy'urugamba, ariko ku mbuga nkoranyambaga hariho za video zimugaragaza mu bwicanyi bwakorewe abaturage b'icyahoze ari Ruhengeri, aho yagize uruhare mu kwica abo baturage bajugunywa mu byobo ndetse no mu buvumo. Ibi rero mu by'ukuri nibwo buzima bwa Dr. Sezibera tubashe kubagezaho mu magambo makeya. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti, bakunzi, urubuga biza tubireba, nkuko rero twabibabwiye muri iki kiganiro turavuga ngo abakekwaho kuba barakoreshejwe mu kuroga Dr. Richard Sezibera bamenyekanye. Inshuti, muduteze amatwi twihuse nkuko tubikesha ikinyamakuru kimwe cyo mu gihugu cya Kenya, nacyo kivuga ko aya makuru cyayavanye kuri bamwe mu bakozi ba Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda, ndetse kikavuga ko cyanaganiriye na bamwe mu muryango wa Dr. Sezibera. Mbega muri makeya iyo akaba ariyo soko y'aya makuru tugiye kubagezaho. Nuko iki kinyamakuru kigira kiti: Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Richard Sezibera yajyanywe ikubagahu mu bitaro byo mu murwa mukuru wa Kenya Nairobi, kandi ajyanwa mu buryo mu by'ukuri bigaragara ko ubuzima bwe buri mu kangaratete. Kinyamakuru gikomeza kivuga ngo Ambasaderi Sezibera yatangiye kubura mu ruhame kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi, nyuma gatoya y'urugendo yagiriye mu mahanga mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse no mu Bufaransa mbere y'uko afatwa n'uburwayi. Nkuko nyine icyo kinyamakuru cyabivuze, nuko aya makuru arayo cyavanye ku mukozi umwe wo muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga utarashatse kwivuga izina. Ikinyamakuru rero gikomeza kivuga ko Dr. Sezibera yajyanywe muri ibyo bitaro by'i Nairobi, ibitaro byitwa Aga Khan, mu rwego rwo kugira ngo barebe yuko bamuvura uburozi yagaburiwe mu biryo. Ikinyamakuru gikomeza kivuga ko mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi Dr. Ambassador Sezibera Richard yagiye mu gihugu cy'Ubwongereza mu nama y'abakomiseri b'umuryango wa Commonwealth, bagiye mu kuganira ku birebana n'itegurwa ry'inama ya CHOGM izabera i Kigali mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka w'ibihumbi 2020. Nkuko ikinyamakuru gikomeza kibivuga, kivuga ko nyuma y'iyo nama Ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'Ubwongereza witwa Karitanyi yatumiye Dr. Sezibera kuza gusangira nawe muri Ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza. Ikinyamakuru nyine gikomeza kivuga ko icyo gikorwa cy'umusangiro cyabereye muri ambasade aricyo gikekwaho ko Dr. Richard Sezibera yaba yararogewemo. Nyine kigasoza kivuga ko ibyo ari ibyatangajwe n'umwe mu bakozi ba ambasade y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda utarashatse kwivuga izina. Iki kinyamakuru gikomeza kivuga ko ngo iki gikorwa cyo kuroga Dr. Richard Sezibera cyayobowe n'umwe mu bakozi ba ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza witwa Jimmy Uwizeye. Ikinyamakuru kikavuga ko uyu Jimmy Uwizeye yirukanywe
mu gihugu cya Uganda mu mwaka w'2006 ubwo mu byukuri yafatirwaga mu bikorwa bigamije guhungabanya umutekano wa Uganda ndetse no kubangamira impunzi. Icyo gihe rero Leta y'u Rwanda ikaba yarahise imwohereza mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikinyamakuru nyine gikomeza kigira kiti byumvikane neza ko uyu Uwizeye yari yarirukanywe muri Uganda muri 2006 ari mu bikorwa bitemewe n'amategeko y'igihugu cya Uganda. Ikinyamakuru gikomeza kigira kiti nyuma y'Ubwongereza Dr. Richard Sezibera yakomeje urugendo rwe yerekeza mu Bufaransa agiye mu zindi nshingano z'akazi aho mu Bufaransa akaba ariho yatangiye kumva afite uburibwe mu mubiri we mw'imbere. Ikinyamakuru n'ubundi kikaba gishimangira ko kibikesha umwe mu bakozi ba Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga kikavuga rero ko nyuma y'uko Dr. Richard Sezibera yumvisha ari kuribwa mu nda arimo ribwa mu mubiri yahise akomeza ajya I Kigali kuko yumvaga atamerewe neza. Iki kinyamakuru gikomeza kigira kiti bamwe bo mu muryango wa Dr. Sezibera Rishari bavuganye n'urubuga rwabo donc rw'iki kinyamakuru barubwira ko Dr. Sezibera akigera mu Rwanda guverinema y'u Rwanda yabanjije kwanga kumuha uruhushya rwo kujya kwivuriza mu mahanga aho yashaka kujya kwivuza mu buryo atekereza ko aribwo yavurwa neza. Nyuma rero akaba aribwo yaje kwemererwa ajyanwa mu ndege yihariye aho kuri hôpital ya Aga Khan iri mu murwa mukuru wa Kenya I Nairobi mu gihe we yashaka kujya kwivuriza mu Buhinde aho yatekerezaga yuko mu byukuri yabona ubuvuzi bufatika. Ikinyamakuru gikomeza kigira kiti umwe mu banyamuryango ba Dr. Richard Sezibera yavuze ko mu byukuri yimwe ubwo burenganzira bwo kujya kwivuriza mu Buhinde ndetse n'uyu munsi bukaba butari bwatangwa ari nacyo gitumye kugeza uyu munsi Dr. Richard Sezibera akiri muri ibi bitaro by'I Nairobi kandi kugeza aka kanya ndavuga ubwo icyo kinyamakuru ko kibyandika kikaba kivuga kiti kugeza aka kanya ubuzima bwa Richard Sezibera buri hagati y'urupfu n'umupfumu donc bishatse kuvuga ko Dr. Sezibera isaha iyo ariyo yose ngo ashobora gupfa kubera ko amerewe nabi. Iki kinyamakuru gikomeza kivuga ko ngo impamvu yo kurogwa kwa Dr. Sezibera bishobora kuba biri muri gahunda yo gukuraho imikorere mishya Dr. Sezibera yari yarazanye muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Iki kinyamakuru gikomeza kigira kiti abasesenguzi bamwe bavuga ko Ambasaderi Sezibera azira ko atumvaga kimwe n'umuyobozi we cyangwa se n'umukoresha we Paul Kagame ku kibazo kirebana na politike mpuzamahanga uburyo kigirwaho impaka ngo ariko by'umwihariko ikibazo cya Uganda. Ibi ngibi iki kinyamakuru kikavuga ko ibyo batumvikanagaho cyane ari ikigendanye n'ifungwa ry'umupaka uhuza u Rwanda na Uganda. Ikinyamakuru gikomeza kivuga ngo mu mpera z'umwaka w'2018 nyuma yuko amaze kugirwa ministre muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga asimbura Louise Mushikiwabo Dr. Sezibera yazanye impinduka nyinshi muri iyi ministeri. Busesenguzi bukaba buvuga ko izo mpinduka yazanye muri ministeri ndetse no muri diplomasi y'u Rwanda ngo hari harimo no kudaha agaciro umutwe wa RNC ndetse na cyangwa se impuzamashyaka ya P5. Ikinyamakuru gikomeza kigira kiti ku bwa Dr. Richard Sezibera ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda yavugaga ko gukomeza kuvuga RNC cyangwa impuzamashyaka ya P5 waba ubavuga nabi cyangwa ubavuga neza ngo bibahesha agaciro mu ruhando mpuzamahanga bityo we akavuga ko ngo mu byukuri nta mpamvu n'imwe yakagombye kubituma ngo abantu batumwanya bavuga kuri P5. Ikinyamakuru gikomeza kivuga kiti ariko nubwo Dr. Sezibera yavuga gatyo avuga yuko mu byukuri iyo RNC ndetse na P5 ari utuntu tw'udushyira hamwe we atanazi
anatekereza ko twaba dukora nk'ibimina. Kinyamakuru cyo gikomeza kigira kiti: mu mpera z'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani, mu ijoro rishyira itariki ya mbere z'uyu mwaka turimo wa bibiri na cumi n'icyenda, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yafashe igihe kigera ku gice cy'isaha mu butumwa yagezaga ku Banyarwanda avuga kuri RNC. Mu by'ukuri ibintu kuri Sezibera byagaragaraga nko gukorera publicité izo mpuzamashyaka, nyine iyo mpuzamashyaka ya P5 ihurirwamo n'amashyaka atanu harimo na RNC. Ngo ibi rero byo kutumva kimwe ibintu na Perezida Kagame ndetse n'abandi bategetsi bakuru b'u Rwanda, ngo nibyo byatumye hatangira kubamo kugenda abantu basa n'abitandukanya na Dr. Sezibera. Ngo ndetse harimo n'abantu batandukanye bakorera muri ministeri ayobora, ariyo ministeri y'ububanyi n'amahanga. Ngo nyamara kandi, kinyamakuru gikomeza kigira kiti: nyamara kandi tunabibutse ko uyu Dr. Sezibera, buri muntu wese yatekereza uburyo yari umwizerwa mu ishyaka rya FPR, ubwo ni ukuvuga ngo mbere y'ibyo bibazo byavutse, mbere y'uko Dr. Sezibera ngo atumvikanaga na Perezida Kagame ku bigendanye n'ifungwa ry'umupaka wa Uganda, ndetse no ku bigendanye n'uburyo RNC na P5 bikomeza kuvugwa mu Rwanda, ngo ibyo ngibyo rwose ntibikuraho ko mbere yaho Dr. Richard Sezibera yari umwizerwa ukomeye mu ishyaka riri ku butegetsi RPF Inkotanyi. Kinyamakuru gikomeza kivuga ngo mu by'ukuri rero ngo mu gihe gito Dr. Richard Sezibera yatangiye gusa n'uwibura cyangwa se atisanga mu buryo bukoreshwa muri politike mpuzamahanga mu gihugu cy'u Rwanda, ngo akaba rero mu by'ukuri atarishimiraga uburyo itangazamakuru ry'u Rwanda rikorera Perezida Kagame ritatinyaga gutuka no kwandagaza bamwe mu bayobozi b'ibihugu. Ahangaha ikinyamakuru kigatanga urugero ku buryo umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga, bwana Olivier Nduhungirehe yandagaje akanatuka ministre w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cy'Afurika y'Epfo ariwe madame Lindiwe Sisulu, kandi ngo ibyo ngibyo akaba yarabikoze nyuma y'uko Dr. Sezibera Richard we ngo yari arimo akoresha imbaraga nyinshi cyane ngo kugira ngo arebe ko ikibazo leta y'u Rwanda yari ifitanye na Afurika y'Epfo cyakemuka. Ariko nyuma y'uko madame Lindiwe Sisulu atutswe, akandagazwa, akitwa indaya, ngo ibintu byose byahise bisubira irudubi. Ibi rero bikaba ngo ari kimwe mu bintu byababaje Dr. Richard Sezibera. Ikindi kandi ikinyamakuru n'ubundi kigarukaho ko ibyo bintu bitahagaze kuko mu by'ukuri bagenzi be bakorana muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ndetse na bamwe muri guverinema bakomeje umurongo mubi wo guharabika no gutukana basebya igihugu cya Uganda, mu gihe we yabaga ashaka kuba yashyiraho uburyo bwa diplomasi buhuza ministeri y'ububanyi n'amahanga y'u Rwanda bukayihuza na ministeri y'ububanyi n'amahanga ya Uganda iyoborwa na Sam Kutesa, kugira ngo bashakire hamwe igisubizo cy'ibibazo kiri hagati y'ibihugu byombi, ariko bidaciye mu gutukana. Kinyamakuru rero kikomeza kivuga kiti: birababaje kuba ibyo byose Sezibera yageragezaga ashaka ko mu by'ukuri ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Uganda byakemuka bidaciye mu guhangana no gutukana, mu by'ukuri bitakunze, ahubwo bamwe mu bayobozi bakaba barahisemo umurongo wo gutukana no gusebanya. Ikinyamakuru rero gikomeza kivuga ko ibi bintu ngo byarakaje Perezida Kagame ndetse ngo na benshi mu bayobozi ba FPR Inkotanyi n'abandi bakozi bo muri guverinema, ngo birabababaza cyane kuba Dr. Richard Sezibera yari ari muri uwo murongo uhabanye n'uwabo. Tubibutse yuko turi mu kiganiro biza tubireba tugaceceka, kandi tubabwire ko ibingibi turimo tubabwira ari byo dukomora muri iki kinyamakuru nyine
ikinyamakuru cyo muri Kenya, ikinyamakuru kivuga ko aya makuru cyayavanye kuri umwe mu bakozi ba Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda ndetse na bamwe bo mu muryango wa Dr. Richard Sezibera. Muri make rero ikinyamakuru kiravuga ko Dr. Sezibera akomeje kurembera mu bitaro biri i Nairobi, nyamara we mu gihe we n'umuryango we bifuzaga ko yava yajya kuvurirwa mu gihugu cy'Ubuhinde. Kikaba cyashimangiye rero ko mu by'ukuri Dr. Richard Sezibera yahawe uburozi kandi abuhererwa muri ambasade y'u Rwanda mu gihugu cy'Ubwongereza, bikozwe na ambasaderi Karitanyi ndetse n'umwe mu bakozi ba ambasade witwa Jimmy Uwizeye. Iki kinyamakuru kikaba gisoza inyandiko yacyo kigira kiti: birababaje kubona Leta y'u Rwanda yarahisemo uyu murongo kuba ariwo ishobora gukoresha yikiza abantu bose mu by'ukuri yumva idashaka. Shuti muduteze amatwi Banyarwanda, Banyarwandakazi, reka iby'iki kinyamakuru tubisoreza ahangaha, ahubwo tugaruke ku nshingano y'urubuga biza tubireba ndetse no ku nshingano y'ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Banyarwanda, Banyarwandakazi, dutangira twabagejejeho ubuzima bwa Dr. Richard Sezibera, tubabwira imirimo yose yakoreye igihugu ndetse tunababwira no kubwicanyi ashobora kuba yarakoze mu cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri, aho video ze zimugaragaza ku mbuga nkoranyambaga hafi y'ubuvumo bwiciwemo abantu mu Ruhengeri. Ariko tunababwire ko urubuga biza tubireba ndetse nanjye ubwanjye utegura ikiganiro biza tubireba tugaceceka, nubwo Dr. Richard Sezibera yakoze ibi byose harimo no gukekwaho kwica umubare w'abanyarwanda utari muto, na narimwe tuzigera twifuriza umunyarwanda uwo ari we wese ko ashobora kwicwa kandi akavutswa uburenganzira bwo kubaho na mugenzi we w'umunyarwanda, kubera yuko u Rwanda ni igihugu kandi kinavuga ko kigendera ku mategeko. Niba rero u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko, mu gihe umuntu hari ibyaha akekwaho, aba akwiriye gushyirwa imbere y'ubutabera akaburanishwa byamuhama akabihanirwa kandi akaburanishwa mu buryo bugaragaza ko amategeko yubahirijwe. Ibi turabivugira ko inshuro nyinshi imanza zo mu Rwanda usangaho kugira ngo hubahirizwe amategeko ahubwo hakurikizwa amabwiriza y'ukomeye runaka. Ndagira ngo tubabwire ko mu by'ukuri Dr. Richard Sezibera aramutse apfuye azize buno burozi byatubabaza cyane, nk'uko tubabazwa n'undi munyarwanda wese wicwa akicwa yishwe n'abanyarwanda bagenzi be atazize uburwayi cyangwa impanuka. Kuko nubwo dutekereza ko Dr. Richard Sezibera yishe abantu mu Ruhengeri, ariko icyo twifuzaga nuko yakomeza akabaho maze ubutabera bukazamubaza ibi byaha akekwaho, hanyuma byamuhama akabihanirwa, bitamuhama akaba umwere. Ntabwo rero mu gihe cyose yari ataraburanishwa ntabwo dukwiriye cyangwa se nta munyarwanda wese uwo ari we wese ukwiriye kumwifuriza gupfa, kuko ubwo ngubwo bisa naho kwaba ari ukugera ikirenge cyangwa se kugendera mu murongo umwe n'uwundi wabo bicanyi bandi bakomeza kwica Abanyarwanda. Ntekereza ko rero icyaba cyiza ku Banyarwanda ari uko mukomeza kwifuriza Dr. Richard Sezibera kubaho akagira amahirwe akarokoka aya marozi, hanyuma agasigarana ikibazo cyo kuzakurikiranwa n'inkiko ku bwicanyi akekwaho yakoze muri Ruhengeri. Inshuti muduteze amatwi, inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba, ikindi dushaka kugarukaho ni iki. Dukunze kuvuga yuko uwundi nta kurama kudapfa, uko byagenda kose niba waragize itariki yo kuvukaho uzagira n'itariki yo gupfiraho. Niyo mpamvu mu byo umuntu akora byose akwiriye kuba inyangamugayo, akwiriye kuba arangwa no kuvugisha ukuri, kandi akwiriye kuba akora ibyo yemeranywa n'umutima we. Impamvu tuvuga ibi ngibi ni iyihe?
Kwagiye tuganira n'abantu benshi bo muri FPL cyangwa se abayibayemo bakatubwira ko ubundi Dr. Richard Sezibera ngo yinjira muri FPL niko batubwira ntabwo ari twe tubihamya ngo yinjiyemo ari umugabo mwiza cyane ufite ingeso nziza ndetse bakavuga yuko ngo yanarangwaga n'umuco wo gushyira imbere ibintu byo gusenga abenshi bari bamuzi nk'umurokore ariko abo bantu bahoze muri FPL bakavuga bati ikibabaje nuko Dr. Charles Sezibera yakoze amakosa menshi nyamara atemeranywa n'umutima we ahubwo ayakoreshwa kubera gutinya kugirirwa nabi cyangwa se ayakoreshwa n'igitsure cy'abamukuriye ibi ngibi ntekereza ko kubakunze gukurikirana radio itahuka mwagiye mubyumva cyane cyane kuko ari n'ubuhamya bwatanzwe na Madame Ambassadeur Mukankusi Charlotte nawe wigeze kuvuga ko atatekerezaga yuko Dr. Richard Sezibera ashobora kwitwara nk'uko yitwaraga nyine muri kiriya gihe ari mu kazi cyangwa se niba azanakira twizere ko atazakomeza kwitwara gutyo ndagira ngo tubibutse ko Dr. Charles Sezibera amaze kuba ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda ntabwo yahise amenyekana cyane abenshi basa naho batari bamuzi ariko bamumenye cyane muri iki kibazo cya Uganda n'u Rwanda aho mu byukuri yashyigikiraga ndetse agakora ibiganiro mbwirwaruhame ndavuga ibiganiro n'abanyamakuru asobanura uburyo Uganda ari igihugu kibi kibaniye nabi abanyarwanda kandi mu byukuri muri iki kinyamakuru twabasomeyeho baratubwira ko amakuru bafite ari uko nubwo yabaga atabyemera ariko yajyaga hariya akabitangaza bikaba bibabaje rero ari nabyo tuvuga ngo biza tubira tugaceceka kuki umuntu nka docteur kuki umuntu ujijutse kuki umuntu ufite ibitekerezo bye yavukanye bidasa n'iby'undi muntu ashobora gukora ikintu atemera akagikora ngo kubera ubwoba akagikora ngo kubera gushaka indonke akagikora kubera mu byukuri kuba intinyamaso ibi rero rikaba ari ikosa rikomeye niba koko mu byukuri Dr. Richard Sezibera ataremeraga bino bintu akaba yarabirenze akabikora ni ikosa rikomeye yakoze ritari rikwiriye gukorwa n'umuntu nkawe byongeyeho Dr. mu byukuri washoboraga no kuvuga ati aho kugira ngo ngendere muri iyi sisiteme reka nshaka ukuntu nsohoka muri kino gihugu njye kureba ahandi nshakira ubuzima wo kugira ngo nkore ibyo ntemera Dr. Richard Sezibera nanone yamenyekanye cyane mu kibazo cy'ifatwa rya Major Kariste Sankara mu ifatwa rya Major Kariste Sankara ubwo Richard Sezibera yagaragaye nanone mu biganiro mbwirwaruhame mu byukuri akumvikana ameze nk'uri gukina ku mubyimba Major Kariste Sankara yerekana ko kari akantu kadafashije ko kari akantu byoroshye kugashyikira ko ntacyo kari kavuze abenshi ngira ngo murabyibuka kuko ibyo si ibya kera Dr. Sezibera yarigaragaje cyane muri iyi minsi ishize ubwo Kariste Sankara yafatwaga ariko banyarwandakazi shuti muduteze amatwi reka tunababwire ngo niyo waba wifuriza umuntu ibibi jya wirinda kugira amagambo menshi uvuga kuko ibyo bibi umwifuriza ejo bishobora kukugeraho mbere yuko wowe bimugeraho ukurikije amagambo Dr. Charles Sezibera yavuze mu gihe cy'ifatwa rya Major Kariste Sankara wumvaga bisa naho we kuke giti ubundi atakagombye kugezwa imbere y'inkiko ahubwo yakagombye guhita yicwa akavanwa ku isi ariko reka mbabwire ngo isi ntisakaye iyi mvura iguye irakunyagira izuba ricanye waba uri ministre waba uri na perezida waba uri niki izuba rigucanaho nk'uko ricana kuworoheje imvura yagwika bishobora kukugwaho nk'uko yagwa kuworoheje bishatse kuvuga ko ibibazo by'iyi si bibasha kugera ku muntu uwo ari we wese mbibutse ko tutari kwishimira ibabazwa cyangwa se iremba rya Dr. Sezibera ahubwo turi kubaburira hakiri kare n'abandi bakiri muri iyo leta ko bakwiriye guhindura imikorere mukareka kwifuriza abagenzi banyu bibi mukareka kugendera mu murongo umwe gusa wo kumva yuko ikintu cyifujwe n'umuntu umwe aricyo kigomba gukorwa ahubwo mugakoresha ibitekerezo byanyu kandi mugakoresha uko mushoboye ibyo bitekerezo
bikaba ari ibitekerezo byerekeza byibuze mu gushaka igisubizo cyiza. Impamvu ni iyi. Umunyarwanda yaciye umugani agira ati buriya ibuye naho rikomera ariko rishobora gusandara cyangwa se rishobora gushwanyuka urwondo rugisukuma. Banyarwanda, banyarwandakazi, shuti muduteza amatwi. Ubu ngubu Dr. Richard Sezibera arembeye mu bitaro byo muri Kenya. Ababikurikirana hafi baravuga ko isaha ariyo yose bashobora no kubika urupfu rwe. Kandi mu byukuri ejo bundi yari arimo yifuriza Kariste Sankara kuba yapfa. Reka mbabwire, dukurikije iki kinyamakuru naho cyavanya makuru, biragaragara ko umuntu wahigaga Kariste Sankara wavugaga yuko aharanira uburenganzira bwe bwo kuba yataha mu gihugu akakibamo nta wapfukamira nta wacinyira inkoro uwamuhigaga, biravugwa ko ari nawe wahize Dr. Richard Sezibera. Mu gihe Dr. Richard Sezibera we atarari mu murongo umwe na Sankara, ahubwo yakomeraga amashyi uwo nguwo ubahiga. Reka mbibutse ko ejo bundi igihe hapfaga umwe mu bacungagereza ba gereza ya Mageragere, ari nawe watumye Diane Rwigara yandikira Perezida Kagame, umwe mu bayobozi ba gereza wagiye mu itabaro ry'uwo mucungagereza yavuze ati uyu mucungagereza azize ukuri kwe, azize kuba avuga ukuri afite ku mutima akagushyira ku mugaragaro. Ariko mwibuke ko umuhitanye umwishe twese aduhiga. Ayo magambo singe uyavuga yakoreshejwe n'umwe mu bayobozi ba gereza ya Mageragere wari wagiye gutabara uwo mucungagereza wishwe. None se uko mubyumva murumva Kariste Sankara byavugwaga ko arwanya leta, baba baramuhize bamwirukankaho kugeza bamufashe. Ubu ari muri gereza arafunzwe, azicwa, azaburanishwa, sinzi ubwo mbega muri make ruzaca imana. Dr. Richard Sezibera yakomaga amashyi kandi agafatanya n'abandi guhiga Kariste Sankara. None ubu aryamye mu bitaro i Nairobi, azapfa azakira simbizi ruzaca imana. Banyarwanda, banyarwandakazi, nshuti muduteze amatwi, ndagira ngo mbabwire ngo nta mpamvu n'imwe yaba iyo kuba abantu basumbana mu bushobozi, yaba iyo kuba abantu basumbana mu bumenyi amashuri bize, yaba iyo kuba abantu batandukanyije ubwoko, yaba impamvu iyo ari yose, nta mpamvu n'imwe ikwiriye gutuma umunyarwanda yifuriza mugenzi we ikibi, cyane cyane iyo agikorerwa n'ubutegetsi bidaturutse ku bibazo wenda yaba afitanye n'umuntu ku giti cye. Usibye ko niyo yaba ari umuntu ku giti cye, burya mu by'ukuri umuco wo kwicana, umuco wo guhigana ni mubi cyane kandi ntaho uzageza igihugu cyacu. Nongere mbibasubiriremo ko muri 1998 igihe abitwa ba Setsendashonga bahigwaga, iyo abanyarwanda bahaguruka bakamagana ibyo bintu, ntekereza yuko bitari kutugeza ahangaha. Igihe ba majoro Kiza bitwaga, iyo abanyarwanda bahaguruka ntago byari kugera ahangaha. Nyamara abantu baracecetse, nyuma biza kuza kugaragara ko uwo wahigaga Setsendashonga, uwahigaga majoro Kiza, ari nawe wahize Patrick Karegeya, ari nawe wahize Kayumba Nyamwasa, ari nawe wahize Cyeri Kabera. Bishatse kuvuga ko mu by'ukuri abanyarwanda bakwiye gushyira hasi ibintu by'amarangamutima adafite agaciro ashingiye ku moko. Nongere mbibutse ko muri 1994 twapfushije abantu batagira ingano. Nkunda kubisubiramo, iki sinzakireka kukivuga. Twapfushije abantu batagira ingano bo mu moko yombi. Ku ruhande rumwe leta yica Abatutsi, hari Abahutu bahagaze babireberaho kugira ngo bumve ko akabaye umusonga wabo bakamagana ibyo bintu bakabirebera bakicecekera. Yewe sinanavuga yuko abo babireberaga bose bari babishyigikiye, oya ntabwo bari babishyigikiye, ariko kutabishyigikira warangiza ukicecekera ntubyamagane. Mu by'ukuri sinari numva neza icyo ari byo, ariko ndamutse mbyise ubugwari mukabyumva nko gutukana mubimbabarire. Ariko ubundi nta muntu wakagombye kuba areba abantu bicwa bahohoterwa ngo abiceceke abirebere kandi atabishyigikiye. Mu nkotanyi zahereye ibyumba zica abantu ziza zirimbura zirinjira zijya mu gihugu,
intambara irarangira inkotanyi zica abantu zakibeho inkotanyi zirambuka zijya kwica abantu muri Kongo abantu bari kumwe nazo batabishyigikiye babireba aho kugira ngo babyamagane ndavuga abatabishyigikiye kuko simpamya yuko mu byukuri nabo abe abari babishyigikiye bari benshi simpamya ko bari benshi cyane ku buryo kuko ibigaragara mu byukuri hagaragaramo abantu benshi batabishyigikiye ariko bari nanone muri wa murongo wo guceceka ntibashake kwamagana icyo kibi abahutu nabo bicwa gutyo abantu baraceceka none n'uyu munsi abantu bakomeje kugenda bapfura rusorongo batora mu umwe abantu bagaceceka naratangaye cyane ubwo mu minsi yashize abantu bacitse ku icumu bafite urubuga bahuriyeho bashyize kuri internet bagira ngo mu byukuri bandikire perezida wa Repubulika Paul Kagame bamubwire ku ibaruwa Diane Rwigara yanditse bamubwire kandi ko badashyigikiye ibyo ibuka ndetse na CNRG bavuze bamubwire ko mu byukuri badashyigikiye ko abacitse ku icumu bakomeza kwicwa abo bantu abaruyoboye urwo rubuga basaba ko abacitse ku icumu bose babishaka baba bari mu Rwanda no mu mahanga mu byukuri basinya kuri iyo baruwa yandikiwe Perezida Kagame ariko ikintu cyantangaje ni ukubona muri bya bihumbi 330 ingahe bivugwa ko byarokotse abanditse kuri urwo rubuga bagashyigikira iyo baruwa yandikiwe Perezida Kagame bakamagana ibyo ngibyo byavuzwe n'abayobozi bayibuka ndetse na CNRG ari abantu 28 bonyine bishatse kuvuga ngo abandi kimwe bashyigikiye ko ubwo bwicanyi bukomeza cyangwa se abo bantu bo muri CNRG na ibuka bakomeje gupfobya genocide babikomeza cyangwa se mwo kimwe niba batabishyigikiye bari muri wa murongo wo kurebera ubundi bakicecekera iki ni ikintu kibabaje kandi gitangaje ariko banyarwandakazi shuti mududeza amatwi tubibutse ko ibi bintu bidakwiriye tubibutse ko ari umurongo mubi ari umuco mubi nta na rimwe ukwiriye kurebera ikintu kibi gikorwa ngo ugiceceke kandi uzi neza ko umutima wawe utari kwemeranya nacyo nongere mbisubiremo ngo kabone naho cyaba gikorwa n'umuntu uwo mu muryango wawe ariko gifite ingaruka ku muryango nyarwanda icyo kintu ugomba kucyamagana hakiri kare ingaruka zacyo zitari zakugeraho kuko iyo zikugezeho ntuba ukibashije gutaka kuko ubu ngubu Dr. Richard Sezibera wagombaga kuba yaritandukanyije n'ibyo bintu kuva mbere aho twabivugiye yarabyanze akomeza kugendera muri uwo murongo none dore aryamye mu bitaro i Nairobi kandi biravugwa ko Leta y'u Rwanda yamwimye uruhushya rwo kujya kwivuriza mu Buhinde Shuti muduteza amatwi shuti bakunzi b'ikiganiro biza tubira tugaceceka reka dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi twifuriza Dr. Richard Sezibera kubaho kuko nubwo twifuza ko yazabazwa ibindi byaha yakoze ariko ntitwamwifuriza gupfa aziza ayo marozi kandi tunamusabe yuko naramuka mu byukuri atoye mitende niba ariko babivuga simbyibuka neza naramuka yorohewe tumusabe ko niba areba kure azahita anyorosha nkuko abaswayire babivuga mu byukuri ntasubire muri iyo systeme yica abanyarwanda tunabonereho gusaba abamurwaje muri ibyo bitaro by'i Nairobi gukomeza kumuba hafi no kumurinda kuko abashatse kumuhitana aho mu Bwongereza n'undi bashobora kumusanga aho mu bitaro by'i Nairobi bakabikora kuko mu byibuke neza ko ubwo Kayumba Nyamwasa yaraswaga muri Afrika y'Epfo mu mwaka w'2010 byagaragaye ko mu gihe yari mu bitaro hoherejwe irindi tsinda ryagombaga kujya kumuhitana nanone rikoresheje uburozi iri musanze kwa muganga ibyo rero tubwire abari hafi ya Dr. Sezibera bamurwaje ko nubwo ubwo yamaze kurya butamworoheye ariko tubasabe bagerageze kuba maso kugira ngo wenda hatongerwa mu bundi wenda hari twazamubona yongera guhagarara ari muzima kandi ku rwacu ruhande nk'abantu bifuriza abanyarwanda bose ibyiza turamwifuriza kubaho kuko twebwe twifuza yuko buri munyarwanda wese ku cyaha cyose yaba yarakoreye abanyarwanda
azakibazwa biciye mu nkiko bidaciye mu kwicwa mu buryo nk'ubu. Banyarwanda banyarwanda kazi shuti muduteza amatwi dusoje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kane, tubashimira ibitekerezo byanyu, tubashimira mu byukuri uburyo mukomeje gukwirakwiza ibi biganiro kugira ngo bigere kuri benshi, ndetse tunabasaba gukomeza uwo muco wo kubisangiza ababyumva kugira ngo mu byukuri inyigisho dutanga zibashe kugera kuri benshi. Turabasaba rero kutwandikira kuri email moranepo@gmail.com cyangwa mukatwandikira mubinyujije kuri chaîne yacu ya YouTube. Tubifurije amahoro ava ku Mana. Mwari kumwe nanjye Jeanne Pomisen Mpora Musanga mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Yeah.